ba colonel ntiwarebe ba majoro ntiwarebe muri politique nibo barimo benshi imirima yabo bayihinga nta kibazo none kugira ngo Kagame aje arosha abantu ababibemo ibitekerezo bagende na bya bihutu biki bigurasha byibibwa bya burebure byo cyo mbambivuze ibyo ngibyo babishuke bagende babishira imbere none se kumututsa ari kuvuga ngo yagiranye amasezerano na guverinema n'umuhutu nawe yagiranye amasezerano nawe na guverinema nawe ni M23 ejo bundi hari abasirikare baje kwiremeta na mfite interview yabo bari bavuye muri M23 wababiri b'abahutu bamwe daheri manza bavuka kandi kivuye bati twebwe twabonaga tubayeho nabi kandi twaje kurwana tubone twe bari gushira imbere tukabona nta nico turwanira twaje none abo bantu koko ukuri guca muziko ndigusha bari babayeho nabi uwo mwasigaranye uwo muzabona muzamwakire tubane watugarura abatutsi ba kera watugarura ababyeyi bacu ba kera nababwiye yuko aribo banyigishije nababwiye yuko mama yabyaraga bakatuzanira inkame ariko runo rudumudumu rwa basore b'iki gihe ngo tugiye kurwana tuzategeka isi yose negative sensibilisation none dukeneye abasore turi abasore bari hano mushindoke hejuru turebe witwa umusore wese nakire hehe amur muri gutinya si dufataga abasore ku ngufu sawa okay dukeneye n'abakobwa hari igihe rero umukobwa avuga ngo manje bamo ngiye mu gisirikare ngwe ngo bavuga ngo ngo ko mbaye igishushwe ntiwaba igishushwe se uri iwanyu ntababyarira mwabo si bari aho ngaho ngwino urwanire buriya hari igihe dushobora kugutuma nk'ahantu uri umukobwa ugakora misiyo neza ntubwize akamaro se weze tugutumye misiyo y'ahantu ukagenda wava bakaguhemba amadolari 500 ntiwagura inka si ikaba yabaye nk'inkwano dukeneye abasore benshi bize amahirwe T5 wa muvemari hano buryo uyu nguyu wa secteur uyu nguyu niwe ushinzwe ibibazo by'abasirikare n'abaturage aho bitagenda neza n'uyu ugomba guhuza abaturage n'abasirikare bari abakoresha icyongereza babita ba PC ni amahoro umusore uzanga kuja mu gisirikare akirirwa arazerera mukabona nta n'akamaro amazi nimuja muraja kwikorera imitwaro muje muramwikoreza nimuja muraja kuri sarongo muje muramufataje kuri sarongo nimuja murabona akazi k'ingutu muje muramukoresha narambirwa azaje mu gisirikare jewe mbabwiye mu muryango wacu umuryango wa sogokuru mbaza abasirikare dufite hano mperutse kubarambo na abasirikare 84 ariko bararenga none weho uri mu rugo utambitse amajigo wehe ngo ndumva aho bagezemo niruka kwayimbwa kabisa wino ufatanye n'abandi icyo gihe turagikeneye niba uri umubyeyi njyewe uzi icyo nkundira abatutsi bashiraga hamwe iyo afite inka 6 atanga imwe ngo nije mu Rwanda ije mu cyamba iyo bafatanije ariko harabanze kubikora nabo barabahezaga abafataga nkabwe ntugire ngo ni bose yaba afite abana 3 b'abahungu akohereza 2 cyangwa akohereza umwe undi agakora none mwebwe muricaye muratekanye ngo bana banje ngo muje muramenya aho zigeze mwa ngo tuziruka tuzageza sensibilisation ubwo rero wawundi turatora ushinzwe sensibilisation arakora uwo murimo ku buryo hari impati n'imbona nk'abasore 100 nkabona nk'abakobwa 50 azaba ari igitego tugomba kumenya uko abaturage babayeho n'abasirikare abaturage uko babayeho n'abasirikare muraza kubaza ariko kubera wenda muri kureba hariho umusirikare hari igihe mwagira ubwoba bwo kubaza muzandika ibibazo byanyu ku rupapuro ndagenda mbisubije byose kandi bitazakorwa umusirikare uzapinga ataenda pinga